Yo, salama boss. Boss, boss. We boss. Bite Ese byawe? bimeze bite? Meze neza, fresh. Ushaka iki? Nshaka kukureba tu. Ese wari uje kundeba ngo mfitanye nawe gahunda njyewe? Akazi. Se boss, ko numva uhora wagigiye, ubu ni umushi uhorana. Ariko ubwo bugegera bwanyu muba munzanaho muba mushaka iki? Wajya ureka ngo ari bukagabanya isirenge Naho tukanumva. utaha nta kazi ndi gutaha. Nose nje mutakiye nkubwiye ko ubukene bwahishe nze gushaka akazi. Ahubwo tuza tumvikane. Uje gufunguza se ko ndeba nawe wambaye neza, umuntu ufunguza asa nawe? Wajya ucisha make ukanamanza ukumva ntushona banza ukumva nyine. Ntabwo None kurya byanjye rero ndi bwaguhe, ngaho njye. Yampaye. None iki? Ndakasubira. Iki? None se mfite akantu k'akawe nshaka n'aga serivisi kakanyemurira. Ntabwo ngiye ndi gutanga serivisi nonaha. Ya, ndagira ngo rero urabona nawe uko ibihe bimeze. Ariko ubundi urimo urashaka iki? Ndakaswira umuntu ko ndari gafifu wajya ukumva, ariko bro wajya ucisha make ukumva ku mutima ubasha gushaka nyine ikintu ngushakira. Urabona abamere bagiye mu bukwe hanze. Urimo satani. Ngo njye kubakuzanira? Gushaka. Nta modoka mfite, nta na moto mfite, nta n'igare, ntabwo ndi bwabone. Aha ntabwo nagutakiye kujya kubaza, ahubwo icyo nshaka uneza ku gafoni nkabahamagara nkabwira n'ikibazo, inka yacu yaraye ibyaye kandi yakana keza za mayenje. Ako kana iyo bategereza bakaza ntabwo bari buze bagasanga gahari. Ariko wagize, ariko uzi ko kera nazaguha ku muti nika wakina niho niza Umuti? banze mbaterera ku isi. Ngo ni umuki? Ababyeyi bita umuti nika wakina. Ibyo ngibyo nyine bimenywa namwe mwira, ngaho ugenda nta mayinite mfite. Ahubwo ibintu bitigeze byorora inka nta nubwo babi nakubwiye ngo nzaguha ku muhondo wawe. Genda, nta muhondo nshaka, nta n'amayinite ndi bwaguhe. Ese Genda. bro, wajya ucisha make ukabasha kumva, ubu wowe ejo ntabwo waza unakaraho nkakubwira. Genda, ntabwo naza gukenera umuti, genda. Sawa umukene we. Genda, uje kunsaba serivisi ndi umukene. Rero ndarara ubuse tumbikira rema ni byiza. Yewe, ko mbonye inkoko yawe bari bayitwaye ra? Nkubitanye n'abagabo, ariko mbonye abana barimo bazigareba, umubaze utese. Meze neza. Komera cyane, amakuru y'iminsi se? Ah, amakuru yo, ikibazo ni uko nta radiyo nyigira na telefone nigeze kuyigurisha rero, ubundi nakaba yaje najyaga numviraho amakuru. Kuko bazi amakuru y'iminsi, ntabwo nabajije amaradiyo. Amakuru y'iminsi, izuba ryaratse, imyaka yanze kwera. Niyo makuru ufite muri uyu munsi? None se gusa nyine nagira ngo mubwire dushaka aho nta kundi umuntu yaryama. Turanywa n'agato. Turi bwanywa n'agacupa. None se aha hantu ugiye kunsohokana ni hehe? Nibwo bwa mbere nawe no mukire nkawe. Saha mu nzu se, saha mu nzu se. Eh? Hano mu nzu ndi bwakuremo inkweto, ndakuramo n'udufaranga duke nari nabitsemo, ubundi duhite tugenda, wowe tuzakoresha yawe, nanjye ndi bwagutegere mpaka tugeze. Amafaranga se? Eh, Hari icyo se? Oya, none ko ndeba uri kwinjira amahanga, aha ni iwawe? Nyine nagira ngo ngusabe agaserivisi nk'umuvandimwe, ndabona nawe uri umutaramu. Eh, nagira ngo mbwire aho kuryama. Aho kuryama? Nese se tugiye guhita tugenda tukaryama hahandi aho wambwira? Buranyiranye, urumva ubu ndaje ndimo ndashaka ahantu ndyama, kandi izi karitsiye nzigezemo, ndavuze ni niwe muvandimwe mfite muri izi karitsiye tuziranye. Iruhande rw'umuryango. Gereza. Ngegera ngiye tinye kumbwira ngo. None se agacupa unywa gahenze ni akahe, ngo nubwo mbuze aho ndyama tugende tugasoma? Yewe. Eh, none ndakubuze. Weya, reka nkubwire, urumva ubundi karitsiye iyo tuba twabigenjeje gake, nanjye nari bubijyane gake, urumva? Eh? Iyo uba wabitwajije gake, Eh. nanjye nari bubijyane gake. Noneho ubwo ngubwo urashaka aho kuryama? Ahubwo manza nyihera ku mazi aho kunywa. Banza uzane n'amafaranga. Eh? Uri kubona wanarira mu nzu usa gutya? Ariko se ushaka ahantu ho kuba, urashaka ahantu ho kurara, umuntu w'umukire nkayo gutya nta mafaranga ufite? Enda cyashiki, enda sheke ya 200. Kora muri iyo banki. Muri iyo banki? Muri banki nyine. Muri Ferwafa. Muri Ferwafa harya nayo bahora. Nkora muri Ferwafa. Muri Ferwafa. Urajyana ubutubuzi bwa hirya. Ubuki? Niba ari icumbi washakaga, ntabwo ari gutyo uri bwareba. Urayirengeshejwe se? Ntabwo ari gutyo bafite. Reka rero nkwereke, sibyo? Sinkubwiye ngo undaze ijoro rimwe ukanga. Abatindi ntabwo nari nzi ko iyo umukire akiza ari umutindi yibagirwa abari inyuma. Njyewe urimo urabwira. Buriya hari ubwo wazanyenera nanjye ntagukeneye. Genda, ntabwo nenda kugukenera wanjye zara. Eh? Toka. Eh? Njegera itinyuka ize imubitire iwanjye nta soni. Ariko kuki nsigaye nsuzugurwa buri munsi n'ingegera gusa? Mana, mbyihanganire ntacyo. Uheruka kunyishyura. Ariko mana, ubu nawe uje kunesha umutwe, ubu nawe uje kunesha umutwe koko, eh? Umuntu witonda ufite ikibazo. Ibimara biba biri aho ngaho binesha umutwe bose baba naramutwe. Umeze ute? Burya ni mwaramutwe. Umeze ute? Meze neza. Umeze neza. Baba banesheje umutwe banzora. None se ubu urumva umeze neza udaheruka kumerera? Ariko ubu nawe kuko uzajya uhora uza kunyishyuza buri munsi, buri munsi. Ariko uzi ko mfite umupangayi hanze? Mwese niba mufite, njye ntabwo ndi umupangayi. Mereza ayanjye nguherwe ube mu nzu, cyane niba udashaka kuyameza cyangwa utumuka ugende sinyigushaka. Ese ko nta mafaranga? Abapangayi b'iki gihe nta ubundi mukora iki mwebwe? Ese ko nta mafaranga? Simurirwa mumena amajwi. Ariko ejo nakabaye nayabonye. Ejo wowe uhora umbwira ejo, ibi ejo bizarangira ryari? Ejo ntabwo biba byakageze. Mva, saa izi ngizi naje nta kindi kinzanye, inzu yanjye wayisohokamo cyangwa usohoka. Inzu yawe. Cyangwa ibintu ni bibiri: nyishyura uhame mu nzu, nimba utanyishyura nkubure sinyigushaka mu maso yanjye. Gira vuba vuba, kandi niba wumva nta yanjye ufite, gira vuba vuba mbone wasohoye ibyawe. Jewe. Hari undi uhetse se? Ariko waretse ejo ko nzaza nkaguhereza amafaranga. Iby'ejo ni iby'ejo, nanjye mfite ibibazo ahangaha. Gusa neza ntiwemerewe kwinjiramo kuko ibirimo ahangaha byose bibaye ibyacu. Ese uhise unyiruka? Ejo bundi nabonye waguze agafirigo na televiziyo, ibyo byose biranyishyura. Ahubwo genda sinyigushaka, genda. Eh, ntacyo sha. Genda, ibisambo by'ibitunguru. Bimeze bite? Ariko man, hari ibintu byambabaje muri iyi minsi. Uzi ko tudafite abaturanyi beza, man? Have mwana, waba uzi yuko kugira Abahungu b'iyi minsi babaye imbwa, man. Umuniga, man, ejo bundi ngende nabuze aho kuryama shahu, urumva? Mubwire aho kuryama shahu, ahanyime kandi hahari. Ngeze ntiyanyinyaga serivisi mwana igituranyi. Eh? Biki? Biki? Ngo bite? Uzi ko nkuje se zikuzanya hano kwenda icyo wakira. Ngo bite? Ntabwo nari nzi burya ko waza kunyegera. Mwebwe murimo murasaka mu bibabaje gusa, si ibi ngibi byonyine banyirukananye byonyine. Ngo iki? Ibi byonyine. Nibyo byonyine se? Nibyo byonyine? Sha, mbona uri n'umuhanga se? Sha, uribuka shahu nanjye ejo bundi shahu urimo unsetura, uba bakojejeje ubusa. None se ratamuho ureba kunyimaga serivisi sha. Yeee! Hakurara ntabona ntacyo murabyihanganira nako inyuma y'inzu. Njyewe aho kurara nahabona sha, njyewe aho kurara nahabona.